Muraho murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Wigaba wa Nkwakuzi. Imigani nyarwanda: Magorwa, Intare na Bakame. Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa. Yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Ye wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "None uranzi?" Magorwa iti: "Sinkuzi." Intare iti: "Ariko uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi di, mukagira no mukamenya no kwirengagiza. Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye ibishito ngo intare itabatera, none urigeza nkana wivugisha ngo ntago nzi." Magorwa arumirwa, ubwo baramutaha, areba hirya no hino, aremera ahebera urwaje. Intare iti: "Umva wa mugabo we, ndareba wahutswe, hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye, urukonje ukampa itungo." Magorwa ati: "Nemeye rwose kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iti: "Umenye kandi ko nugira ubibwira nzakwica nta kabuza." Ubwo intare rega ifatamo ikimasa irakijyana. Magorwa nawe arumirwa, acyura izisigaye. Ageze imuhira, umugore aramubaza ati: "None se cya kimasa kiri?" Umugabo nawe ati: "Cyazimiye, ntagishatse ndakibura. Aho wenda cyaba cyazimiriye mu zindi nka, niba hari aho mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo nawe ati: "Ibyo byorere sha, n'ibyanjye nzabikurikirana." Umugore ati: "N'ubundi nta mpaka twajyaga, niyibarizaga gusa." Ya ntare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya imwe imwe muri za nk'uko yishakiye. Umugore w'Amagorwa nawe bimubera urujijo, kuko atamenyaga aho inka zizimirira, kandi yabaza umugabo w'igisubizo kikaba cya kindi ngo: "Inka yazimiye, ndayishaka ndayibura." Magorwa abura uko yabigenza, kandi inka ze zigiye kumushiraho. Yibera umunyabyago, araharirwa, aranyukirwa. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iti: "Ariko wa mugabo we, bite byawe ko maze iminsi mbona wasuherewe, aho ni amahoro?" Magorwa atekereza Bakame uko byagenze kose. Bakame nawe aramwumvira, aramwumvira, amuteze amatwi, yumva byose uko byagenze n'ibibazo yifitiye n'ukuntu intare yamwunamyeho. Bakame iti: "Aha, none uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa nawe ati: "Icyo ushaka cyose pe." Bakame iti: "Uzajya undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, ubundi unandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo gusa? Ibyo rwose biroroshye cyane, ndabikwemereye pe." Bakame iti: "Reka rero noneho tujye inama. Wowe uzabaho umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe, ishoka, ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare yaguteze, izakubaza impamvu udaheruka kuragira aho ishobora kwifatira nk'uko ushatse. Nanjye nzaba ndahirengeye ndi kubitegereza neza, ubundi nzakuvugisha ibibazo nzakubaza, uzajya ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo wenda ujijinganye cyangwa ugire gutyo ucike umvuge mu izina." Magorwa nawe ati: "Ubwo gahunda niyo." Magorwa abigeza nk'uko yabipanze na Bakame, afata umugozi ukomeye n'ishoka aragenda. Intare imubonye irishima cyane iti: "Kaze neza mboga zizanye, ubu se kandi urangizwa n'iki sha?" Ko wagiye ukiburishwa, ukigira nabi, ukica amasezerano twagiranye?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame birahamagaye iti: "Mbe Magorwa we, urimo urajya he?" Magorwa nawe ati: "Ndajya gushaka inkwi, ndajya kwasa inkwi zo gucana ye." Intare iti: "Uwo ninde uguhamagara, wa mugabo we?" Magorwa ati: "Ni umuhigi nyamuhigi, wa muhigi ujya uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare byumvise igira ubwoba, irabundama. Bakame irongera iti: "None se Mago, nta ntare wigeze ubona cyangwa ngo wumve yivuga?" Intare iti: "Vuga ko ntayo wabonye, nta niyo wumvise." Magorwa ati: "Yewe, ntayo, ntayo pe, ntayo numvise." Bakame iti: "Ubundi se icyo kiryamye imbere yawe ni igiki?" Intare iti: "Vuga ko ari igishyitsi, vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Magorwa ati: "Ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko ra, kikagira amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare iti: "Vuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa ati: "Ewe erega ni igiti barimburanye n'imizi." Bakame iti: "None se niba ari uko bimeze, harya Mago, ese ubundi ntiwari wambwiye ngo urimo kujya kwasa inkwi zo gucana? None se wahereye kuri izo?" Intare iti: "Uvuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko gitwara." Magorwa ati: "Iz'iki giti zo ndabona ntabona uko nzitwara." Bakame iti: "Magorwa we, mbwira niba byakunaniye nze ngufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikwirguza, ndabyifasha." Bakame iti: "Ese ko nduzi ufite umugozi wahambiriye, hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare, none waza guhura n'intare ikakwirenza ko butangiye kwira? Niba kandi byakunaniye, mbwire nze nkufashe." Intare iti: "He, mubuze ye kuza hano." Magorwa ati: "Guma aho, ndabyishoborera." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa, ko murimo gukora nk'abana, uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agahambira, agakanyaga, agakomeza kugira ngo bitaza guhambuka. Niba kandi byakunaniye, umbwire nze mbigufashe." Intare iti: "Mpambira cyane wowe kabyara we, nk'uko uriya muhigi arimo kubyifuza." Magorwa ahambira ya ntare, arayidanangira koko ku buryo itashobora no kwinyagambura. Bakame iti: "None se Mago, warangije kugihambira?" Magorwa nawe ati: "Yego, narangije." Bakame irongera iti: "Magorwa rero, iyo umuntu amaze guhambira ishyitsi nk'icyo, afata ishoka agakubita, akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambirije ikomeye koko. Nakubwira iki rero, ahasigaye ni ahawe." Magorwa afata intorezo no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ngo po, abigira gatatu. Intare arayica, ayikira atyo. Bakame ibiraje yiruka, ibirahageze no kuri Magorwa. Ibwira Magorwa iti: "Magorwa rero, urabibona ko nkukijije umwanzi wari ukumereye nabi. Ahasigaye ni ukwibuka ibyo bihembo byanjye." Magorwa ati: "Narabikwemereye rwose, nta kibihindura, gahunda iracyari ya yindi." Magorwa ageze iwe atekereza umugore we uko byagenze byose, anamubwira ko amahirwe yakesha Bakame. Bukeye Bakame ijya kwa Magorwa, iha ibihembo byayo, itaha inezerewe cyane. Ita ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande ntiyiture ikinono cyangwa se amagufwa. Si njye warahera umugani. Turagushimira cyane ko ukomeza kudukurikira, tubiha agaciro cyane rwose. Ujye utubwirira n'abandi. Tekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no ku nzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora, wabigaragaza dukandira kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwire no ku mateka ya runaka w'ibi runaka cyangwa ibyabereye aha n'aha, cyangwa se uti muzatubwire no ku mugani uyu nguyu. Tukwarikiye gukomeza gukurikirana n'ibindi tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi ngo utazi yava ntiyamenya n'iyo ajya.